Ikaze ku Museke Magic TV, nongeye kubaha ikaze. Tukaba tugiye kongera kurebera hamwe ese kubera iki urubyiruko ndetse n'abandi bantu muri rusange bafite ukwiheba muri iyi minsi. Hari ijambo riri kwamamara muri iyi minsi ngo nta myaka 100, ngo nta gikwe, muri make reka nze turikoreho ikiganiro turisesengure tumenye inkomoko y'ibi bintu irava hehe, iherezo ryabyo ni irihe? Ese mwe murabona bino bintu bikwiye? Mbahaye ikaze ku Museke Magic TV. Mu kuri kuzuye, umubyeyi atwita umwana guhera ku munsi wa mbere kugera ku mezi 9, akamwonsa guhera ku munsi wa mbere kugera ku minsi 1000. Nta kindi rero umubyeyi aba akeneye ni ukugira ngo uwo mwana abyaye ayo maraso mashya, ubwo buzima bushya yasize ku isi buzamugoboke ejo hazaza. None urasanga urubyiruko muri iyi minsi bari kwishora mu biyobyabwenge, mu busambanyi, ngo nta gikwe, ngo nta myaka 100, ugasanga icyizere cyo kubaho baracyitakarije. Koko se ibi bintu namwe ko mushyira mu gaciro, murabona bikwiye? Birava hehe? Uku kwiheba kuri mu rubyiruko kuraterwa n'iki? Wowe wa musore we cyangwa wa nkumi we, nawe wa mugabo ufite ukwiheba muri wowe, wikumva yuko uzagera ku bintu byiza bitakugoye. Kugira ngo ugere ku kintu kigoye bisaba gutanga imbaraga no gushyiramo umuhate ufatika. Ugomba gukora cyane, ugomba kubyuka kare kugira ngo ugere kuri ya ntego yawe. Niba ubaho ku isi nta ntego ugira, ngo uvuge ati niba uri umugabo ejo nzajyana mu kibina 500, mu kibina bahera kuri 500 kugera ku mugabane fatizo ndakeka ari 4000. Wakagombye kuba nawe muri wowe ufite intego ukavuga ati nimfata ya keya yanjye nzagura agahene, nzavugurura akazu kanjye. Niba uri umusore ugatangira kuvuga intego ukavuga ati niba niga mu mwaka wa 3 segonderi ngomba kwiga neza kugira ngo nzagire amanota ya mbere, nzabashe nanjye gupasinga njye kwiga mu mwaka wo hejuru. Niba uri mu wa 6 ukavuga uti ngomba kwiga neza kugira ngo nzabone amanota azanjyana muri kaminuza. Niba utiga nabwo uri umusore ukavuga uti ngomba gukora kugira ngo ku myaka yanjye 30 nzabe mfite inzu yanjye, mfite urugo rwanjye, mbega nishimye. Wikumva ko igihugu gifiteho intego. Kandi buriya urubyiruko ni mwe mbaraga z'igihugu. Buriya abantu hano mu isi bakunda abantu b'abanyabibazo. Wari wumva umuntu aza ashaka inkuru avuga ati reka numve inkuru y'umuntu wavukiye mu buzima bwiza, aburya umugati usize icyayi mu gitondo akaba yakibonye, ati uwo muntu mukureho isomo mwigireho isomo ry'ubuzima. Abantu bashaka abantu bababaye banyuze mu bibazo. Winyura mu bibazo rero ngo utangire kwiheba ngo uvuge ati ngese ngo ubu ndabaho ne, ngo n'ubundi ngo nta myaka 100 na twa dufaranga ufite utwangiza dusipendinga mu bidafitiye igihugu akamaro nawe ubwawe. Umva ko uri uw'agaciro. Burya iyo uri kunyura mu bibazo nibwo ibisubizo byawe biba byenda kuza. Abantu benshi muri iyi si bakunda kumva inkuru z'abantu banyuze mu buzima bubi, barya rimwe ku munsi rimwe na rimwe ntibabibone, uyu munsi bakaba ari abantu bahagaze neza, ari abantu b'abagabo. Abantu bakeneye abantu bafite ubunararibonye mu kubaho kw'iyi si. Wikumva ko rero ugomba kuba uw'intege nke, nawe uw'intege nke, uw'imbaraga, ukore ushyizeho umwete, ejo n'ejo bundi abantu bazaba bari kukwigiraho isomo, uryame heza, ubeho neza, ufite inzu nziza, ufite imodoka nziza, ufite akazi keza. Burya ntago na bariya bose ubona baba bagenda bafite ubuzima bwiza. Hari umuhanzi wigeze kuririmba ngo baramubona agenda mu modoka ngo nawe yibuka ku kamoto mu mvura amanuka. Burya nta muntu ugera ahantu kure atabanjije kunyura ahantu hakomeye. Wicika intege, kora ushyizeho umwete, kandi ibintu by'ibiyobyabwenge, ibintu byo kwishora mu busambanyi nibyo biri kwangiza cyane urubyiruko. Ibyo bintu mugomba kubireka mugatangira kugira intumbero, mukavuga ati Ese ko uyu munsi ndi aha ngaha, ejo nzaba ndi he? Ukumva ko uyu munsi uko hameze hagomba kuba heza kurushaho, uko uyu munsi wari umeze ukumva ko ejo wazaba uri ahantu heza kurushaho. Mbararikira kujya mukurikirana Umuseke Magic TV, televiziyo yanyu ibakunda kandi ibagezaho ibiganiro bibafitiye akamaro. Mbifurije rero kugira ubuzima buzira umuze, buzira ibiyobyabwenge, ndetse n'ijambo ngo nta gikwe nta myaka 100. Wikumva ko nta myaka 100 uzagira, imyaka 100 uzayigira, uzanayirenza. Ba sogokuruza se ko bayigeragaho ni ukubera iki? Ni uko bakoraga saa 11 bakaba babyutse kandi bifitiye icyizere cyo kubaho. Wikitera rero icyizere cyo kubaho, tangira wumve yuko ushoboye kandi byose bishoboka, nta kidashoboka uri munsi hano, uri hano munsi y'isi. Hari Umufaransa wigeze kuvuga ngo nta kidashoboka, ngo burya n'ikabutura inyura mu mutwe. Nubwo nanjye ntari sure neza ko yanyuramo, ariko we yarabisobanuye avuga ati burya niyo wayisatura munsi ukayambara ikaba nk'ijipo, ariko n'ubundi ntibyaba biyibujije kuba ari ikabutura, ariko yaba yanyuze mu mutwe. Mbifurije kugira ibihe byiza, mukomeze gukurikirana Umuseke Magic TV. Shalom shalom, ciao ciao.